Umusaza n'abuzukuru be. Umusaza yari afite abuzukuru batatu b'abasore. Abo bana ntibumvikane, ahubwo iteka bagahora batongana. Sekuru yabireba bikamubabaza cyane. Bukeye arababwira ati, bana banjye, mujye mubana neza, ntimugahore mupfa ubusa. Abasore ntibabyiteho, bagakomeza umwiryane wabo. Umunsi umwe, umusaza kubona ko kubabwiza ururimi ntacyo bimaze, yigira inama yo kubaha urugero. Niko kubihererana, nuko yenda inkoni 3, akurebera n'umurango ukomeye cyane, maze arazihambiranya. Arangije arababwira ati, ntimurebe izi nkoni uko ari 3, mukabona n'ukuntu zihambiriye cyane? Umva ko muri abasore, mukaba mufite n'imbaraga nyinshi. Mbarahiye ko nta n'umwe washobora kuzivuna. Ba basore barisekera, barangije baramusubiza bati, uzi ko nta n'umwe uturusha imbaraga kuri uyu musozi? None ubwo busa nibwo bwatunanira? Twagize ngo ni n'ikindi uduhamagariye. Yewe gusaza no gusahurwa koko. Umusaza ati, ngaho nimugerageze ndeba kubw'ubusore bwanyu. Ba bahungu uko ari 3 barakuranywa za nkoni zihambiriye, bagerageza kuzivunisha amaboko, birabananira. Bashyira ku mavi, biba iby'ubusa. Nuko umukambwe nawe uko yakabitegereje, aboneraho maze arabaseka cyane. Arangije arababwira ati, ntiduhwanyije imbaraga, muruzi uko iminsi yangize, ariko kandi ibyo ntibyambuza gushobora kuvuna izi nkoni zabananiye muri abasore. Abahungu bariyamira cyane bati, mbese noneho uri mu maki sogoku? Uzi ko umaze gusaza koko? Ubona ko icyatunaniye ari wowe uri bugishobore, kandi uruzi ugeze mu z'abakuru? Have, wikwirirwa wiyumya, ntiwabishobora. Nawe ati, muraba mureba. Nuko umusaza agufatira za nkoni, arazihambura, maze agafata imwe imwe akayikonyora. Hanyuma abwira abuzukuru be ati, bana banjye, uko mumaze kubibona, kugira ngo nshobore kuvuna izi nkoni kandi ubwanyu zabananiye, nabanje kuzihambura, kuko zikiri hamwe zari zikomeye. Inshuti yanjye ikababara, umunezero wanjye uhita uyoyoka. Kuko kunezerwa si iby'umwe gusa, umunezero mwiza n'usangiwe na bose. Iyo mfite
ntanakundwa mu gihe cy'umubabaro urahoza kandi ugahozwa ibyiza n'ibibi ubisangira n'inshuti kuko ugahora ukeye